Ushaka gutikura yigira imbere. Ushaka gutikura. Urishyuye 20,000 urimo utikura neza ngo uburyohe ntiyaminiranya. Yagurisha n'umuhima, yagurisha n'umuhima. Okay. Aha twaje muri shuti kabisa. Urabona ko ari amakaritsiye kabisa. Abakora basoza kabisa. Urabona kabisa ari amakaritsiye ukuntu. Urabona ni amakaritsiye. Mugende, mugende, mugende. Urabona kabisa. Yewe data we! Abasa. Ka. Okay. Muhagarare. Yeah, niyo boneri, niyo boneri. Yeah. Urabona ni amakaritsiye kabisa. Yeah. Hey. Yewe we! Kora ku cyamamare, kora ku cyamamare muzeyi, kora ku cyamamare, kora ku cyamamare muzeyi. Kora ku cyamamare, icyo ni icyamamare muzeyi, icyo ni icyamamare. Kora ku cyamamare. Ginyi, ginyi, ginyi. Muzeyi, muzeyi, wabonye icyamamare? Icyamamare wakibonye? Nakibonye cyane cyane. Icyamamare wakibonye? Okay, ngagira ikintu ubaza icyamamare. Dore nguyu ibyo twamuzanye. Wamubonye? Nguyu, nguyu. Bari guhangana ku biryo, ku biryo bya bene bagurishije isambu. Mwagurishije isambu yanjye, ni iyanjye isambu. Ya Rusiya, ya Nuza. Ni Rusiya hajya. Ni Rusiga, ni ya Rusiga. Ah. Muzeyi. Dore icyo nshaka ni ukumenya ngo Mwereke, mwereke. Mufashe, muhave, muhave, mwigire. Mwarake, mwarake. Iri ni ibanga. Rigenda rite? Iba hagati yanjye nawe. Ngewe ubona ndakabati. Oya, ntamvuze ngo uri akabati. None? Ariko njye mvuze kuri icana byari koroha. Cyane cyane. Wacha pala, wacha pala kabisa, wacha pala. Wacha pala ukuntu kabisa. No kwibyara biravunaga. Umva rero. Wacha pala wewe. Twakoresheje umurimo w'abantu w'amatiya. Ni Fabrice akoresha TikTok kabisa, ni Fabrice kabisa. Aziharira ngo rwose ngo nzayaguha. Wowe ukuntu ugiye kugenza no musore gashyira kuri konti yanjye, abarozi bakoresheje batanze. Nanjye nayashyira ku yanjye. Wacha pala we. Ariko we Ntiyakurenza amavi. Wateze umutwe. Okay. Sawa. Sawa. Okay. Aba ni abantu kabisa murabona. Ingoro tabuze mu byiza. Okay, nyine karitsiye. Akantu ko kuvuga ngo Nsabi igihe yari aboshwe uzi icyo yakozwe? Yari yakoze iki? Yari yarafashwe na se Bijiyobija ni Geregori. Hajya barimo ibya radiyo begurisha umurimo. Garuka. Igihe bavuga ati ninde wabikoze ni Nsabi. Yari yakoze iki? Yari igihe bamuboha we n'umuhungu we bari batetse resitora. Oya. Ndakubwira ni niyo bonere kabisa kana subscribe. Nahana nkubwire. Cyagihe bari bagiye kwa wa musaza kwa bene Ntuzara bene Ndera bene Girigori bene Ndera bene Girigori kwa Ndera. Ese ubu ni muzehe ubundi ni iki wumva ukundira Bijiyobija cyane? Ni iki wumva umukundira Bijiyobija rero? Wa Geregori ni Geregori na Nsabi na nabikokora sibyo? Bagenda bafata utuntu twasetsa abantu. Igihe cyagiye bari batese resitora, urabyibuka? Batese resitora batanga inyama y'intuza y'iroti ari ishusho bari gutanga. Urabifite? Iyo resitora ntayo mufite. Ariko kandi gakomedi nakubwiye. Yego. Nako bari bakoze iki? Bagurishije umurima Bijiyobija. Bijiyobija aje kubashaka ngo bamuhe amafaranga yo guhinduza igipapuro. Igipapuro biranga byanze, baratorotse. Uko byagenze ubwo ntabwo nabikurikiranye. Ibintu uzabimenya muzehe, n'ibindi bizajya biza. Yego, fatiraho. Inani mu bakomediye mukunda cyane ba Bijiyobija nakunda bwa Girigori. Oya, Girigori na Bijiyobija na cya kicucu bari kwita ngo ni ngo kado. Waye bane kado ni. Ako kwajya ngura abakundaga kubakurikirana cyane muzehe. Nkunda uva mfite televiziyo iwanjye. Nabikurikiranaga. Ufite televiziyo? Okay. Ngo uki muzehe? Tubyire. Niki niki. Tubyire. Okay, reka tubwire. Wowe witwa Umunyarwanda. Okay, sawa.